ijambo ry'umunsi ibituma tutagera ku ntsinzi yacu kugira ngo usobanukirwe neza ibi soma mu Baheburayo igice cya 12 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri mujyana wose wifuza kugera ku butsinzi bw'isi ndetse no gutera imbere benshi ndetse niba atari bose mu bizera nabwo ari cyo kintu cya mbere kidushishikaje cyane kurenza ibindi bimwe mu bintu bikunze kuranga ubuzima bwacu kandi bikunze kutubuza kugera ku butsinzi n'ibingibi bikurikira icya mbere ni ukugira ubwoba ubwoba buterwa n'uko twumva yuko tutakoze neza nk'uko Imana iba yifuza yuko twakora aho kugira ngo tubashe kureba aho twakoze neza ndetse n'uburyo dushobora gukosora ibitaragenze neza ahubwo kenshi dukunze kwirebera ibyo twakoze nabi ese nkawe uribona ute mu bihe bizaza ni nk'umuntu uzaba yatsinze cyangwa ni nk'umuntu uzaba yaratsinzwe ikindi kintu cya kabiri gituma tudashobora kugera ku ntsinzi ni ugushidikanya niba tutabasha kumva icyo Imana ivuga mu ijambo ryayo ibingibi bizanatugora cyane kumenya icyo twifuzaho uko bwije n'uko bukeye niba dushidikanya bizatugora cyane kumenya n'ibyo dukora ariwe tubikorera cyangwa se arundi tubikorera ibintu twatsinzwe mu bihe byatambutse amakosa akomeye twakoze ndetse n'uburyo kuyakosora byanze ni imwe mu bintu bihoraho akenshi bitera gushidikanya ikintu cya gatatu angaha gituma kenshi tudakunze kwizera kwacu n'ugora dufite impamvu zatumye tudakora neza buri gihe niyumva ko ari impamvu kandi zumvikana kuri wowe zatumye udakora neza ibintu wagombaga gukora nabwo uzagera kuri za ntego ndetse n'ibyo wifuza kugira ngo tubashe kwirinda ibyo byose byatubujije kugera ku ntsinzi tugomba kwirinda ubwoba binyuze mu ijambo ry'Imana tukibuka yuko twakiriye mwuko bana natwe mu buzima bwacu bwose uko bwije n'uko bukeye ndetse kenshi umwanya wacu tugakunda kuharira Imana kandi tukayubaha Imana iguha umugisha tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri Nemi TV biroroshye cyane n'ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona ubundi kintu cyose dushyizeho ukaba wa mbere kukireba ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi komeza ubane natwe waba utekereza ko uhamagariwe yo gukora umurimo w'Imana wifuza ingisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe cyane cyane zigukomeza mu bibazo umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojia ukamenya ijambo ry'Imana intwaro yagufasha mu buzima duhereye kuri iki kibazo cya nyuma niba igisubizo cyawe ari yego ngufitiye inkuru nziza cyane iyi nkuru nuko tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka pastoral studies aribwo buryo wakwiga ku muvuga butumwa mwiza cyane tugufitiye kandi biblical studies ariyo masomo atandukanye ya bibiliya ndetse na christian counseling inama za gikristo zifasha gukomeza imitima kugira ngo usobanukirwe biruseho wasura urubuga rwacu arirwo www.nemibibleinstitute.com cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero 141 232 635 34 wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com Imana iguhe umugisha.